mahani my baby I say you are my daddy ntagufite sinuje nge mbahuri mukunzi ndaharyoshye muri make sinza hondi uw'umutima ukeye uhampaye kamba ryawe ryarangoye nubwo ncyampaye mpora nshaka inzozi zanjye zibe nyazo niwe ndebe fide kwifuza kwanjye niwe uw'igituza kiri sex cyo musaba mbi ruhande I love you more none se iyo wavuze ngo umwishywa bavuga umwishywa tubwira icyo gihekane kigizwe n'izihe nyuguti hari sa hari ha hari ya hari wa tubwira ijambo riri mu mwishywa umwishywa naryo ejo wasama people mumeze muteye ni Lucky the promoter nkuko bisanzwe kora subscribe ubundi tubane 5 kuri 5 ujye ukurikira amakuru y'ibyamamare amakuru agezweho amakuru yizewe kabisa nkuko bisanzwe tugikogeza amakuru ya bimwe mu bastari bamwe mu bastari mu mukunze aba bahanzi ndetse n'abandi bose aha rero turatangirana n'umugabo atwibwira amazina yose uko yitwa ndetse n'ibyo akora witwa nde nitwa Abijuru King Lewis nkaba nkora umuziki nyarwanda yitwa Abijuru King Lewis ayo niyo mazina bakuziho mu muziki nyarwanda cyangwa arandi mazina waba bakuziho nkoresha King Lewis ariko nickname cyane ni Papa Cyangwe mwamwumvise rero uyu bamwita Papa cyangwa King Lewis ni umuhanzi ukizamuka umuhanzi mwiza cyane kabisa tugiye kuganira byinshi ku rugendo rwe rwa muzika ndetse n'ibindi bintu bisanzwe mu buzima busanzwe mbere yo guko duhera ku muziki nyarwanda tugiye gutangira ku buzima bwe busanzwe ubundi King Lewis ni muntu ki ubwiye abantu muri rusange King Lewis ni umusore nkuko bigaragara ni umuhungu ufite imyaka iri hagati ya 16 na 20 akaba yaravukiye mu mujyi wa Kigali akaba avuka mu muryango w'abana benshi cyane akaba kuri ubu ngubu akora injyana ya hip hop yararangije no kwiga amashuri yisumbuye ni King Lewis warangije amashuri yisumbuye akaba afite imyaka 13 gutyo hafi 17 akaba ari gukora umuziki w'injyana ya hip hop King Lewis iki gitekerezo cy'umuziki cyavuye igitekerezo cyo gukora music cyaje kera cyane nyine byari ibintu biri talent iki ari impano wifitemo kiba kikurimo kiri umwana none deni kukuraho bukagenda ugikoresha ndakeka nyine yari talent nari mfite nkuze ngenda nyevaruwa ngenda nyikoresha muri 2016 nibwo naje kubona ko nabikora nk'akazi uyu mwaka nibwo noneho nabisize mu bikorwa muri kumwumva rero uyu ni umwe mu bahanzi kabisa bakizamuka abaraperi umuhanzi mwiza cyane ufite impano mbere yuko kugira ngo tunabumvishe ko afite impano akaza atangira twibwira mu karirimbo ke kabisa abereke yuko ibyo bintu ari byo yagiyemo akurikiye abereke ko umuziki yawugiyemo ukunze kandi yawufitiye intego n'intumbero King Lewis nkubwira abantu ku ndirimbo imwe yawe yakunze cyangwa se ku ndirimbo wakoze ikagushimisha ubaririmbira akantu indirimbo nakoze zikanshimisha urebye ni zose ariko by'umwihariko iyo nakoze nkabona abantu bayikunze cyane niyo bita Yombi nakoranye na Possible akaba ariyo nahereyeho urebye nkora muzika nk'akazi amwita King Lewis Papa Cyangwe ubundi Papa Cyangwe iri zina ryaturutse he Papa Cyangwe ni izina ryaje uyu mwaka kubera kuntu nagaragaraga nifungaga nyine nk'umupapa w'ibyangwe abantu bakajya bambwira man you can be Papa Cyangwe nanjye nkavuga why not nawe Papa Cyangwe kandi bingaragaraho so nuko Papa Cyangwe byaje atari umuziki ara kandi kazi waba ukora muri rusange yego bitari umuziki ndacuruza nkora fashion design ncuruza imyenda n'inkweto iryo zina Papa Cyangwe se ryaba ryaravuye kugira ngo witwe Papa Cyangwe wenda bikaba byaraturutse kubucuruza uri umu fashion designer wambika abantu cyangwa wambika bamwe mu bastari ibyo bintu se byaba byaravuye ukabona ko iryo zina riho ryaturutse naho bifite uburyo naho ryaba ryarahaturutse ariko cyane mu buryo nge nagaragara nkanjye nkashaka uburyo nambara umuntu yabona akavuga ati ni Papa Cyangwe uwo nambitse bakamumura akavuga ati umuntu wamwambitse ni Papa Cyangwe Papa Cyangwe twigarukira hari umuntu waba warambitswe abantu baba bazi wenda bavuga ati uyu muntu yambitswe na Papa Cyangwe King Lewis
ni benshi cyane, ni benshi cyane. tubwire nk'amazina 5 y'abantu wanditse. Uwa mbere Rocky Kirabiranya, kenshi cyane ninjye muha ibyangwe. Arafat Kaboy, ba Majid the Black, ni benshi cyane, n'abasani benshi cyane abamodo benshi cyane. Eyo mwamwumvise 44 ubundi nkunda njye kwambika amavideo y'abasani amamodo bagiye gukora cyane nibyo, ariko benshi cyane. ko hari ikibazo kijya kibaho ngo abahanzi ngo ntago bajya bishyura, abahanzi ntibakora iki, nk'iyo umuhanzi aje kugukodesha imyenda akajyana muri video biba ngombwa akayigarura cyangwa arayitwara akayigura yayishimye? Biterwa n'ubushobozi bw'uwo muhanzi. Hari uza akayikodesha akanyishyura akayijyana akayigarura, hari n'uza akagura itajyana. Umusitari yakodesheje imyenda ihenze ni uwuhe yakodesheje amafaranga angahe? Barahari benshi, arabona agiye nkodesha wenda ntavuga kubw'umutekano bwabo bagiye bampa amafaranga nka 50 biterwa na video kimeze naho agiye uko ameze. Aya King Lewis, iki gitekerezo cyo kujya mu muziki wari usanzwe wicururiza imyenda, ibi bintu ubibangikanye ute akazi ko gucuruza n'akazi k'umuziki muri rusange? Mbere nabanje nkora music mbere yuko ncuruza imyenda, then ariko kuko music isaba amafaranga, isaba icyo gushora, so byabaye kugira ngo nkore music yanjye neza nabanje gushaka icyo nkora kizakima amafaranga yo gushora muri ya music bikanyorohera kuyikora. King Lewis, ibyo ari byo byose hari umuhanzi cyangwa se hari umwe mu byamamare muri muzika wirefiyeho kugira ngo winjire mu muziki, uyu muntu yaba ari nde waguhaye umurongo wo kuba wajya mu muziki? Sinavuga ngo runaka niwe watumye nkora music, gusa hari abantu bagiye batuma nkunda music cyane bigatuma noneho numva nshaka kuyikora. Muri abo harimo bita Fizz producer, yari producer wanyinspiraga amfasha akankundisha music, Parkson, Pfra, bari abantu bagendaga bamfasha ko bwije nuko buke bigatuma ntacika intege muri music yanjye. Kuri ubu ngubu ubona ari uhe muhanzi muri uru Rwanda rwacu mu muziki nyarwanda, ubona ari uhe muhanzi uri guhiga abandi cyangwa uyoboye? Kuri uyu munsi tuvugana, uyu munsi buri munsi haba hari umuhanzi nyine mushya uri hit. Twigarukira imbogamizi mu muziki wawe ni iyihe? Imbogamizi ni nyinshi, kuba nta cash zihagije nyine zanzamura zikangeza aho nifuza. Ikindi ni promotion bikiri hasi bitewe na industry turimo muri ino minsi. Ubona promotion yabura iki kugira ngo izamuke? Biterwa n'itangazamakuru n'abapromota muri rusange batabishyiramo imbaraga ngo bashyigikire impano ziri kuza nshyashya. Kuri wowe hari nk'umupromota cyangwa umunyamakuru waba waragiye kwaka promotion akagira ibindi bintu bya mirenge gusaba? Ni benshi bagiye batwaka giti, ni benshi sinabarondora, barahari nka 2 cyangwa 3. Sinabavuga izina, sinabavuga amazina, gusa we bumve ko nyine hari ikintu baba ari kwangiza, nta kazi baba barimo muri make, ko niba bakora bagahembwa then nibaje gukora inshingano zabo ngo bafashe abo bahanzi then bagakenera ko bishyurwa kandi n'ubundi babihemberwa. Ubona bitari mu mbogamizi zaba zica umuziki nyarwanda cyane? Ni imwe mu mbogamizi iruta izindi biri kwica umuziki nyarwanda. Niki cyakorwa mu muziki nyarwanda uvugururwa cyangwa se ugere ku ntera ndende? Cyambere ni ukuwukunda, abanyarwanda tugakunda umuziki wacu, abapromota bakawukunda bakawushyigikira, tukawiyumvamo muri rusange, tukagerageza gufasha abakizamuka. Yego. Nkawe Papa Cyangwe, intego ufite mu muziki ndetse n'intego ufite mu bijyanye n'ubucuruzi bwawe cyangwa se mu bijyanye n'imyambikire abasitari cyangwa se n'abandi bantu basanzwe, ubona ari iyihe? Ubu ngubu gahunda mfite muri uyu mwaka ni ugukora cyane kugira ngo izina ryanjye rigere hose n'ibikorwa byanjye bibashe gutera imbere, haba muri uwo muziki. Mfite album ndi gutegura gushyira hanze umwaka utaha, ndi gukora cyane kugira ngo mbashe kuzamura iryo zina ryanjye n'akazi nkora kabashe kuzamuka no gutera imbere. Papa Cyangwe, tujye kwibaza utubazo duke cyane. Minijiste ni minisiteri ikora iki? Minijiste ni minisiteri y'ubutegetsi, niko mbikeka. Minisiteri y'ubutegetsi Minijiste ni Minister of Justice y'ubutabera, niko mbikeka.
okay, Larike ikora iki? Larike Larike burase Larike Larike ntayenze. Larike ntayuzi. Twigarukire Minedike. Ni minisiteri ikora iki? Ni minisiteri y'uburezi ishinzwe uburezi. Yego. Ibihekane, igihekane mpyikwa kigizwe n'inyuguti zingahe? Ntabwo kibaho. Mpyikwa ntabwo kibaho. Shywa kibaho. Kigizwe n'inyuguti zihe? Ntabwo nacyo kibaho, ndumva kitabaho. None se iyo wavuze ngo umwishywa bavuga umwishywa. Umwishywa tubwira icyo gihekane kigizwe n'izihe nyuguti? Hari sa, hari ha, hari ya, hari wa. Tubwira ijambo riri mu mwishywa. Umwishywa naryo. Okay, rero bayita Like 250 nk'uko bisanzwe kabisa, ibibazo utubazo tw'ubwenge. Papa cyangwe we pya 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 hari ijambo atubwira riri mu gihekane pya pya. Yego. Ni irihe? Umupyeto. Umupyeto. Icyo gihekane hari inyuguti ariko ntazuzi cyangwa urazizi? Tubwire. Pya. Umupyeto. Ni mana pana ya. Okay. Aha, twagiye skwa. Skwa. Tubwire. Ruswa. Ruswa. Okay. Ni skwa. Mwabyumvise kabisa. Bamwita Papa cyangwa se King Lewis muri muzika ye. King Lewis mwawe ugenera abahanzi bagenzi bawe, ugire n'ubutumwa ugenera muri rusange abantu bakunda King Lewis ndetse n'abafana be cyangwa se n'abakiriya be. Ikintu nasoza mvuga, nasoza nshimira bamwe mu bapromota bagerageza guteza imbere abahanzi bakizamuka batitaye ku zindi nyungu zabo, wenda kubaka giti bakabafasha nyine kugira ngo bagire aho babageza. Ndabashimira, nkashimira itangazamakuru, abapromota bose muri rusange, nkashimira Rocky Entertainment gerageza kumfasha, nkashimira Arafat Kaboy babigizemo uruhare kenshi. Ndashimira buri umwe wese ugerageza kumfasha mu byo nkora kugira ngo umuziki wanjye utere imbere. Mbasezeranya ko uyu mwaka nanjye ngomba gukora cyane, izina ryanjye rikaza mu mwe mu mazina akomeye mu gihugu, bitari ugucuruza gusa no mu muziki. Then mu bijyanye no gucuruza aho ndi kwagura cyane, nabashishikariza kunsura mukagira mukareba ibikorwa, ndabizi mwabikunda. Umuntu wakunda gusanga he? Wanyandikira ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo mbone byoroshye. Wajya kuri Instagram yanjye ukankurikira, ni Abijuru King Lewis. Kuri YouTube channel yanjye ni Abijuru King Lewis. Facebook na Abijuru King Lewis. Yego. King Lewis murakoze cyane. Namwe murakoze cyane.